Shaji wone si chono no chaji hey. Kagumye kure nti wavamo n'umutima mu. Nuko nani rwa kunshakira imiti. Kiseguze nakada. Kiseguze. Kiseguze neza da. Jijaga guzwa jayo nijya kuburira ka mugice. Na uragenda ukirigwa iyo. Aha. Nguri kumpima. Aha. Nkanza none subu ndongera singuka ngukade. Ndongera singuka je hujana kubita. Nkanza rira miteta. Ebe kwa rica nakuraho. Uko ndi kubona bintu bikaze. Itizo ko narenze. So I'm dear and go. Then go as a marine or go. We won't go on to each other. Why, yeah? Why, John, the cockers you were born? It is all seven. I'm here, yes. Aha. Send us to come, mamma. Bambwiye ngo nimbura cyicaramo. Iyi cyose uri kumbwira iki? Iyi karayo menyura yicaramo. Ahezi imiti zo ndazise kuri rumwe. Ariko ubuye kuzana ibyo bintu by'ibyatsi wajyana kwa muganga ntawe. None zingura. Reka nzana agacumu umanzu usomewe. Umanzu nsome si bitugwa. Ukibona mfite ubuzima bwo kuba inzoga. Ha, nako karakizaga karondoraga. Ahubwo si cacana sindi kugira ca mushiki wanje nawe aranywaga sindi kumva rwimariye aha mese wewe nta no kugabanyuka ariko turi kumbazi wanjyana kwa muganga wa mugabo ce guko somema usome si bityo uri kumwe Eguka sha none si Eguka Eguka sha usomewe Eka Sindagera hasi noneho Suri ku nsindagira Eguka Eguka usomewe Eka nicare neza Samena dasize ngura toma cyane. Dore iyo kana kano gakomeye gashize mu ntuza hari giye wita gukira cerekeraho. Ko nawe uri gukurura wajya ntabwo urwaye. Ndyamire akabaraga. Kana kago kose karindwi. Usiyo nkurura itari no gukira. Usaza wawe naramuhamagaye ngazaza. Wenda zana kurwaza ariko naco caranze. Mushiki wawe se ntubona ibyo yamoreye ntiyagiye ndwaye se. Yagukoreye kibwo kare n'igicuru. Ah. Waranzani. Ibyo wewe no kumanza wareba ngo urakirute. Naho ubundi. Utari kunjyana kwa muganga ubu ndakirana. Sindahera kuzindi gusekurara. Bisi umuntu yamenya ngo ni ibi. Wundi. Cha, kandanzana no tuzi. Kandanzana no tuzi. Ko wowe wanda kwishyura mituweli umuntu kurwaye na mu rugo koko. Ranyobeshi. Ranyomeza. Sinamenya ngo Dari berikannya gos. Mumpu. Kuku. Ateri honda honda jo. Si. Muhimnya nak ukur isi cicipan, segalanya gatoy.
Chiragashutse cyakivuna muheto. No senda gikira. Katse gukora nicaye. Aha. Kamera ha. Je suis un peu plus de temps.
kundushatse hano hose rukugira ngo rwagwembe ntarwo bavunise hano cyane kandi ibyo rwembe tubete byihorera nda byakugurura ndi kumuhana nezite ndi butubuye ariko urwana meze ne uramugabo yaratuteranije kari kabaye ubundi si ubwo umugoroba none unabonye usetse ako wabonye k'abantu banabesherwa nyine sawa shan nzabyibonera nje ninje uzabifatira ayigo nyagasani nabaho kuva twabana kubizi cyakoza wenda wenda cyakozeho mukabareho wenda da wendi yo uruzi wendi yaza ari kuvuga ati yanyweye inzoga namufasha ari kumwe inzoga ngo ndi kugendana n'abagore kuko ni ibintu nawe rero uraza urabyemera nsanga agahangayemera sawa ibyo nubwo wavuze kuri ngo byo nabyize ntabwo nabyizeye nawe yavuze ko azaza no kugusaba imbabazi soze ibintu byababaye ufite no kuba wanamukubisha mukajana nta kintu namutwaye nasanze bamaze no kubirukana no mu nzu Narebye mbona n'icyo nanakora uretse ko nahise mubwiza ukuri umugore we cyakoze aranyubaha aranyumvira arambwi cyakoze ikintu cyatumye menya koko uriya mugabo ko ari umunyamagambo nenze ko n'umugore wamushigikiye shacanga ni wowe wagiye kubirukanisha munsi kubirukanisha gutiranzu niyanjye nawe uriya muntu nyiriranzu ko muri inshuti buranarowe bitewe n'ibyo yavuze niba meze ngo bari bamurimo batamwishyura ubwo rukumubeshe ntanawe yego nahageze nsanga ibintu dore bari bikoreye yawe watanga ari wowe cyakoza mwawe cyakoza na umugore w'ukuntu yitonda se none nimba ari yitondura kugira shahura uramugore ubwo yararenganye ntaho nawe nuko nahuye n'umugabo ari kujya umugabo ari kujya amandazi mu nzira yikoreye n'ibyo bintu ngo iki umugore ari kugenda ari kujya ibihaza mu muhanda ariko namugabo nabonye arabo gusabirwa oya babigeze mu manza atari umugabo akose ubundi tonoma umubona wite nta n'ibyo ngibyo nyine ariko se ahubwo ntari nibagirwa sirasa ari he sirasi ararya mumpamagarira ze hano noneho nabona mviriya hari ahantu namuboneye akaraka niba baramwemera niba bataramwemera noneho ari haruguru ku murenge ngo niba ari ibyo mu buhinzi n'ubworozi ngo niba ari ibintu byibigerekeranye n'ubujyanama yabonye akazi ese ni hafi aho ngaho sinjye ugiye kurota mviriya hamanu tuyimwe agiye kumvira oya naba ariko sivuga gake atakumva nashaka nyumve n'ubundi nari murambiwe amviriya ibyo bintu uzi ko ari umushyitsi nze nk'ubu nk'ubu ako kazi biciyemo akagera aho ngaho akabona nk'udufaranga wazayamurahura agashera gake ubundi se kuri ukuvuga gutyo ubundi yarasanzwe adakora cyangwa ahubwo n'ubundi abonye akazi agiye guhita agenda twibagirwa ese waceceka avuga gake reka atakumva nze mwakura sirazi Sirasi wajyamiye gupfa Sirasi ubundi ko asigaye yirirwa aryamye agahinda mwazindutse ra nonse wuzura kunyisurishwa se ngo bite maje guhaga ubundi kubona mwazindutse byose birakureba yego ramumbwire se umunsi ko ndi kubona waryamiye byagenze bite none nyiramariza uyu munsi nananiwe se uyu mugore watinze guhesha se agatuma aryamaubundi ashinzwe kugutekera ko numva uba uri kuvuga ngo yatinze guhisha ese ko uri mukuru wanjye none tukaba tubana muri iyi nzu none ni gute atateka ngo tujye kare turyame kare none se uya mbabarira uyu muhungu araje amaze kubyimba mbese atangiye no kunyita umugore nje n'umugore wawe n'umugore wa sikondi cyangwa umugore wa mukuru wanjye n'undi munsi ni mureke guterana amagambo
Umvicho ninde kuguhamagara. Nikugize amahe. Muri imisi ndi kureba nkabona usigaye wiri waribereye umunebwe waribereye inyanda niba ari ukubera iki. Urukumva ubu wakurangira ikirakase wagikora. Ubwo wabugize neza n'ubushomeri mfite. Ako nawe urukunsetse. Uyu muntu wirirwaga ari kurenduka. Ano nkubone yakaza ariko nutitwara neza nanjye ntuzangarukira. Kankubaze umuntu uyu muntu urwaga ari kurenduka umuntu w'umusore babarira urabyuka saa sita umubu turi sangara nese kubyuka zisa nuko nta kazi mba mfite nese wowe ugira ngo nzinuka nka cyangwa uzashura sinzira mu biro by'abandi cyo nakubwira icyo ngiye kukubwira nyine anoruguru ku kagari hari amahugurwa ariko hakorerwa ubwo ngo najyanye niba ari ibintu by'ubuhinzi n'ubworozi ubwo weho urangiye kukujyana nugerayo baraza kuguha ibisobanuro birambuye ni umugabo w'inshuti yanjye wari ukumbaza tese nta muntu waba ufite ngo tumushyiremo intaho gusa aho nkuye mfite karumuna kanjye kaba mu rugo nako nta kiraka nta kinakazi gafite none ako kazajya kareba ukuntu kagura n'ipantaro si ubundi wareka ko abari wowe ushaka kugakora uyu nguyu none cyangwa njye mwigirayo wareka mwigirayo umuhungu none nje nambaye ipantaro wowe uri kureba ukabona uzajya wirirwa wirukanka imisozi mu ibishanga n'ibice byose witonze urusha imbaraga umuntu urabyuka saa sita sangahe nyiramariza wagowe yatetse yagize ute none utanye no ntago narenze kunyangabigeza akazi ka munani icyo ushaka si ukakuvira ahangaha cyakoze mana ubu nabuze n'amahitamo kugira ngo nzava ahangaha nge ndumvana n'ubundi ari ubutiko we n'uyu mugore mwirirwamo niyo mpamvu nagerageje kugira ngo nkubonere akazi ubuvuye ahangaha ejo ntazasanga mwana ni amahirwe nje no kuba mviriya kuko nari maje kukurambirwa cyamwazinutse kugira ngo munangamba noho nana kugambanira ariko hano ni iwanje hano ni iwanje ntago ari iwawe akazi urakemera ntabwo kemera ni kwa mukuru wanjye nyine kankubwire nimba ariko ubona ko aragutunga mbwira nsohoke mu nzu yibumbemo ibyo nacyo nta n'ikibazo kibirimo nsohoke mu nzu ariko nje amahirwe mfite ni uko wabonye akazi ukamugiye naba ngize n'amahirwe ugiye tukubane ukaba ugiye no kumvira mu nzu ushaka kunyirukanira umugore se ujya kwifatanya na tontoma tubane tubane uzayora mesera ko nawe ndi kubona n'iyawe yakunaniye kuyimesa umuntu udashoboye no kwido bikunda ahantu hamwe gusa ibintu ngiye kukubwira umva ahubwo tugenda nguza nturamugaba ibindi muraza kubyiganirira birambuye ariko bitekerezeho uyu mwene wanjye asigaye afite agasuzuguro uyu mugore wamubonye mukuru wanjye tuvuge ibintu dusubire ibindi uyu mugore nawe ntago yoroshye aya usigaranye agasuzuguro pe sinje wahera umviriye mu rugo cyawe nukumira ibyo nibikureba cyari banguka tugende nje kukwereka kwa mushiki wanjye ese ko ndi kubona intari mu cyane naho mu Rwanda habaho araharisha nanjye nagiye kubona mbona yisanze inaha mushiki wawe uburyo yirataga nanzi ko atazazi inaha pe nanjye mperuka inaha kera nagiraga ubutego kuza kumusura nuko nteye inkunga mana yanjye nakubwiraga rero turahageze kugusuhuza yemwe aba mwiriwe yewe mbese niwe ujyamye aho ngaho ibi bisigaye ni ibiki kwa yuse ni wa mushiki wawe cyane mushiki wanjye cyo komera sister umeze utera ibi si n'ibiki bari kuguha umeze ute n'ibyatsi none byaje gute dore haguruka urebe shere wanjye umusuhuze nawe nari namuza usuhuze urimo kuba ariko ntashobora kuba ari cyangwa barakuroze akabaraga ntako dore washizemo rwose mane yanjye neza wafashe utwera wamenye ibintu narwaye byarakaze nuzize imiti bari kugwaziri kukugirira akamarora ibyatsi biraho yoba kujyana kwa muganga mbese umugabo wawe ari he yewe sinzi iyo simbuki nawe mushiki w'umugabo wawe urukumva se ufite n'umuriro ra
Ni kwihangana. Wahaguruka se nkakujyana ku bitaro. Kandi ko nabamuhaye imiti. Iyi ngiyi ntakimaze na rugo muri iki gihugu yemewe ndamujyana kwa muganga. Nese wahagurutse mu kujyana kwa muganga. Ubu ndagera mu rugo mbwire mama ngo nagusize umeze gutya. Se namurwaza ugira. Ariko rero namwe mushaka ukuntu mu muvani na impandi kuba nari habi cyane. Dore ahubwo bamuteretse ibyungu imbere wagira ngo uri no kwikarabya nta murwaza agira. Nta ntaki abantu bose bamusize. Urukundeberara? Nese wa mugabo wangu ninza bampima yagiye he? Aha, ubwo ari ubwo yagiye mu kabasa. Uretse naze nkasanga foto y'amacupa ye turabona. Ihangane ukomeye. Komeza kwihangana ana yanyu Sheri dore nuko rero nkuzanye mu bibazo no kwihangana dore kuno yari umukobwa munini ubyibushye subundi yaje mu iki cyarugo rero kuno yabaye aha uramugabo yaguteye ariko rero girusha gukuno vina ndikubona hano vina abana kwica ba ego mana nese ubuko ndi kubona uri hano wenyine ubu wari nari yo mpari Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas No kwirwa rabungezwa baryaraza ari kumubaza ngo kutatetse ari kubona ukuntu ameze. Sheri dushaka ukuntu tubatekera basi tugende hari ikintu dukoze. Ntabwo nava n'umushiki wanjye atari ahubwo kamuza ntutuzi. Dore ko ya dusamurara. Meza wihangane. Arabimenyereye. Isi niko bigenda. Arabimenyereye. Ni kwa bwa Aya mazina si arasatera. Ndasoma. Kabari ko kaba karamutaye mushiki wawe bayamutaye
muri kumwitara uko tugeze hano nga arashatse sibwahi som anzoga dukunda ngaho nkamaze ni gushaka urambabaje cyakoze se nkuru ngiye kuja kubwira Nyokobo kadushaka uko no tubabonera ibyo guteka munsi bibyuya munshakiraga koma Ah, on est au Ah, on va mourir au groupe. Il y a un jeu. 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 Sizu mafite n'amafaranga kiri to kibyo subi maze Turi hari Babe wanyu baje se hari ikintu hari basize Nabyo ngo yigana kubugurisha amafaranga zingura bahute Je suis allé à la maison.
mubwire mwana esha uramugore buri aha ugomba kumwitonde uko nange urabona nta kandi kaze mfite muri iyi minsi ukubona ko ari warutunze urugo none uzo wagiye kwahirira yahe no kubona sigara ari kundo iyo morera bura nange ni gucisha make ikintu ngiye kukubwira yakubwira ngo urimbura muko ugomba gucisha make sibyo nange uri kureba ukabona akazi kanjye gasa nakahagaze uri kumva Mabungu bangu kwa mbaka mwitu andaru, wabizi kakazi kanya kaha gazi. Ani muruko guhagara ara kwako, ubone utu nzuru. Mura wibeshye ukagira ngo muzanye ibintu byinshi. Umva nta kongera kubikomba. Niyo mpamvu nagerageje kugira ngo ushakire akazi, ibibazo mu rugo bibe bigabanutse. Ah, kundi. Uzukuntu yanambwiye se yarambwiye ngo ngira iby'ubusa ngo ntacyo maze ahubwo ngo birutwe yuko nava mwarura rugo nkagenda none urakari umwana wundi uri kugira ngo yakugirira impuhwe no kuba uki no kuba warukirya haramuruka wumve kare ngera uziko namazi ayanyima yo gukaraba ngo kandi ari ngiyo bawana yavona ari byo ndi kukubwira nti urantambuho abari kukugira nakaraba no mu maso reka reka koga gufura wa ahubwo dukomeze Yose yarabinyo. Ubonese tuba tugiye uramugabo manje kumuhabona. Ubonde garafu. Ah ni cyangombwa ni. Ubonde wazakirukanye. Uretse byo turabiganiraho nibagira ibyangombwa. Ndenderera hano reka abantu zanire ibyangombwa. Oya weho iburi kugenda ndaje uri kunsezera singiye he. Ubanguke ndagutegereye. Iyi minsi hari imikwaba ejo hatazagira. Ayagushiduka nkabona panda gari ranyo. I was going to go to the house. Namaraso sigaje yego urapfuye bire ego ye umvu wazanga kujana ku bitaro none uko ndikona bikaza ubuzi kwa rya ndaruhira ku kam nasaga maraso gu hajye wacanga urira ku kimara umvu ngo maraso gu gari kuza ego mana wa maraso mbese ku mugongo ko gusiguransiga maho siguransiga mahoro Amaraso siyo tagira umwana yasanga Wese we warukwanga no kujya
ngiye kumi cyane. Cyo byo kujya ka gatoki. Igitoki kibisize. Aha. Eka ni ryamire. Urakamvye? Eka ni ryamire. Nuko urakamvunye? Ambaraga mfite ye. Aha, sho kanga. Igitoki kirakira cyanze, ubusinde ndi. Narazunga rwanda handa shitse. Utagwara uko tuzo ngo bagenda bitamo. Lakwasizo na kukua hezi. Mkwati mazuri kubigulisha. Mwige zijana na kwa munga. Aa. Kazunja kule bibindi ba mkenda asana. Ya, sina no. Nuhuni zingula gwaru kujichi. Nane. Gwari langa. Kamuza ni namazi ni kusha ajure na harita. Je kumfana ta. Ziko wabo nuhereye. Aha. Sige amazi. Chego kadama zina yaza. Eh, gari Rivera. Umpeje songa we. Rivera. Rivera, arajiye da. Rivera, amfanye da. Rivera, urukumva. Rivera, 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 arajiye da. Busamaze ndayamena. Yewe kanyimwe ntaye kubura byose. Mana waduta waragam. Mana we. Ae re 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 re. Ae. Ae. Arajiye ta. Zomu gitabo ndazirangije. Nta kigenda. Mama na Tariano noho yagiye he. Icara nta nubwo cyakwirirwa hano ewe kugira mushikiona n'ikigeragezo. Kandi ingurube kugiranye bage tezi nambara koko ashaka nzaba nito bunakeneye inyuma umunuka kumurangu cyara. Ndahumaniwe bahu
kubona mu nzu nta kintu kirimo. Yabari munsi y'inzu se. Yamari. Yamari. Ndamenya yagiye ibintu byose sinyine nyine miri police ntajya ndibavuga siri police kantegereze ndebe wenda garuke wenda wenda hararagaruka mbiye uko byagenze baba twibye se kumva umutima uri kundye bikoba ko bivutse aba twimutse se nkaba nibaje se turimuka inzara iyanjye Mugore yaba yagiye iwabo akaba yari ari kubundesha ni ejo ngo biriya birabyo kuduteranya tonu ari kuduteranya akaba ari kwivugishwa kuriya ngo nkunde mugirire icyizere none akaba yantwari ibintu byanjye byose yagiye iwabo amate telefone mpamagare nayo nayiba yayitwaye mara ibintu harimo akaba ndebe umuntu ntiramaye nite ku muhanda mpamuhamagare ndebe ta ntabwo napfa kubyizera Rebera Rebera ubusino nuko ndazibamba nzerekeza hehe ko nta n'igitoki mfite mu ngo nkigurishe byose ko nabimaze uburwayi bwo ni burwayi kira Simamari rashano jungwe ngo jyagiye hehe kwe. Nkomba. Arapfuye ta. Uvuye hema? Arebye se mada. Yewe narumwe ngo nta nubwo ni nakureba. Ndebe iki? Ariko baga mushiki wanje cyangwa. Bajya ngo ndebe iki? Yewe amukobwa uri ishano. Ishano imenye irindi. Mama yarabivuze. Mada warebye. Kurebye ukuru byawe nirebe. Ngamve mbere, mve mbere, mureke, mureke. Mureke, ndabyimenyera, mureke. Wafashe ko tukazinga tukajya kujugunya muri menge. Akiri mu mwuka. Simva yari kwitanganya ngo byarangiye. Ariko uri umuntu uri igisimba. Urabona ndi iki? Kibona ndi iki uko ndi iki? Ngo nimba navukanye n'igisimba, ngo ndi igisimba. Yewe, inda yakubyaye, byareretwe ku byareretwe kavamo. Yewe, kutayikuyemo. Kutayikuyemo, tangira kuramo iya. Ariko kuna kubwiye ngo nateke amafaraka nkabo nayo yagusigiye ahubwo nkabuti nkasanzwe utanatetse wigeze ari umurwayi rya uzajya kubitaye ko barwaza utaba bishobora ariko uneye agahinda sha uneye agahinda